igihe cyo kugutumira cyari bwagerera nyine nari kugutumira n'inshuti ariko nari mbizi ko nyine uri busy niyo mpamvu nakubwiye ubundi hano habaye igikorwa n'ibintu njye nisanga mumpereza ibyo kunywa abaye iki ushaka kumenya icyabaye kibwire suri uri kubona champagne leje papa yagize anniversaire ntabwo wabyibukaga reba kuri phone reba itariki mwaka ariko hari na kalendari yareba Sono ugeze? Ndiye hanze ndayikona. Ibiganza tuvuganeho gatoya. Sewe kuvugana nanjye. Ubu uvugana kagahungu komeza iminsi bagutesha umutwe. Akaye si ubwo uravuga akaye. Nta kuntu kigira. Si wese, si we. Ibi nzamurira isukari n'ibibura n'ibiro n'ifiti. Udushaka tumusubire bahape. Uzibona dufite umushyitsi murimo muratukana. Urasara agenda avuga. Wowe naga mwibone, papa naga mwibone. Reba ukuntu yitaza yicara nk'umutware mu. Okay. Mfite umusore yitwa Jimmy. Unaza tukwita Nyampinga Jimmy. Bitwayigize nushaka uzanyite muka Jimmy kubera ko arankunda nanjye ndamukunda ikindi turanaberanye ndumva ko nyita Nyampinga Jimmy cyangwa muka Jimmy nta kintu bitwaye rwose kako ne waje Nyampinga rwose sheri wanjye wa mukobwa ushobora naho ibintu bigeze umeruka kera nabonye unyemeza bajya bavuga ngo inkweto ngiboni yayo Jimmy ni inkweto yanjye shobora hanura cyakoze ntago ari uguhara nujya wihuje ubundi wenda nagutinya wowe njye sinzi buri munsi urantungura nejo ubundi nzaba numva undi ahubwo simva mwibarize uramuhungu boyinjira muri sale bogari nubahe uravuga he tuvuga uriya mbone winjira yitwa Regis uriya niwe ukurikiragira amata aho nyine nta birenze byo n'ikigoryi kiri aho ngaho n'ukuntu abonye seriye shana abonye ari seriye winamutuka ahubwo ibyo ngibyo byibagiwe nibwira amakuru ye meza mubwira amakuru ye cyangwa se nakubwira yaye kubona nyine nuko tubona kuri turi umuryango utatumeze nk'ari imiryango ibiri ba muri iriya nzu Regis nyine ni umusore nyine udashobotse ni umusore nyine muri ruriya rugo tumubona kuriya natwe ntabwo tuzireba nka buriya twakoze anniversaire papa dahari numvishemo umuhanahanamo umutuka ariko njye nabonye n'ukuri yari seriye ni umuhungu usa nkaho ari clever bya danje njye sinkubeshyura umuhungu ntabwo navuga byinshi reka tureke kumuvugaho uzagenda ubisobanukirwa uko uzabigenda utsura ubwo wavuga iki njye nabonye ari seriye asa nk'umuhungu usobanutse umva uriya muhungu ahubwo uriya ahubwo shashiri dramasara nageze reka shanaye ese kutashye kare we mani do mu rugo wa mukozi yaragiye keza agiye gusura tantine umva ngo ninjye isigaye ari mu rugo imirimo yose ninjye isigaye uyikora ntumbwire ko no kumesa birimo shaka kumesa kumesa ntago namesa nabo barabizi dushaka umuntu wo hanze akaza akatumesa ntago namesa ese imvura ko yagurira ca cyamagaye wa mumotari wawe aranyandikiye mani arambwira ngo agiye kuhagera ubageze nka hano hirya imvura nambwa na nyinshi ngiyi si nta kibazo okay cyenda usezera bo mu nzu nyine usezera bo mu shashiri ahubwo byaye binakubwiraga bya Regis oya asundi ngaho uransimbura napfuye mvira mu mwanya ako papa wumvise ya magambo ya Nyampinga tuba tukubwira ese ibyo ni ikosa mvuze buri kantu kose mukabana egora nubwo yaza akinjira akamubwira ngo wambwiye mu mwanya nza kujyana mu Bushinwa ujyane Canada ujyane Australia uzamujyane muri Ukraine uzamujyana muri Vietnam none urumva ko amagambo azabarangiye azabashinze uvuga pe ariko niyicare no se bira ni ibiryo winanga biramaze nimba bitagwaza kucyo ruje kwicara birangira ahubwo ndadi nari nashye happy birthday to you again blessing over blessing so none se ntabwo kumva ko n'imvura iri ntago ari nyinshi kandi mu motari ndakeka yahageze amaze kunyakira ko yahageze ndagiye tagaruka utaha yarutungiye gukora mu ese we yamukarara base nari kurara ariko DJ uri mu rugo ngo bakora utuntu twose nkajya gufasha ababyeyi ntabwo byakunda nta kibazo
twakwishimiye. mwakoze so nta kibazo baguherekeza kwigira umuntu nawe sawa subiza mu rugo hari igihe wemba numva nanakunyuza Bye. benshi cyane bifuje kunyuzamo isi bakaba batabigezeho wowe ibyo bigoro ntabwo muri nk'uko ngiye hano cyangwa abantu bandisha umutwe. Regis ushaka ko tuganira reka nzi ndaje muvugisha ndo ku musaza mushika nshaka sindije nyine. Ubishyizeho ndashaka ibyo tuganira nawe ubu usumba kuko nimwe bakuru bari hano turakumvikana ngewe iyo ngiye ntari hano mba nzi yuko hari abantu nasize mu rugo ku buryo nta kibazo kiri buze kuvuga murabizi Regis Reje uri mu biki umeze nk'udahari wakumvisha ibyo papa ari kuvuga gusa nihutaga ako ntacyo mbwira no ça suffit birahagije Regis nanze kuvuga amagambo menshi kubera hari umushyitsi ariko kuri aka kanya nta mushyitsi uhari ni njyewe nawe na mushiki wawe ufite ikihe kibazo ndahamagara mbaza mu rugo ngo bimeze gute bati Regis ntawe abana bakiha initiative yo kuba ngo reka dutegurire anniversaire papa ni igikorwa cyiza cyane kiba cyamuze ku mutima ariko nk'umuntu mukuru nkawe ntabyo uzi ntabwo uzi iyo biva n'iyo bijya ntuziki wapi kandi ntabwo ari ibintu wavukanye ni ibintu bitangiye vuba cyane nashatse gutekereza yuko ari ibintu wenda wavanye ku ishuri ari imico mibi wanduriye ku ishuri no ariko papa wenda nubwo Regis nawe mbona atari kwitwara neza muri aka kanya ntabwo ari muri aka kanya muri iyi minsi ariko wenda ashobora kuba amaze gukura ashobora kuba ari gushaka akazi ashakisha urabona yarangije kwiga reka mbabwire ikintu cya mbere ngiye kubabwira ibintu bitatu. Icya mbere nta gahunda zanyu narizi first nta gahunda zanyu nisho kuko ntago mwigeze mumbwira nari kubibwirwa n'iki nari kubirota hari umunsi ntarara yego wenda ntahantinze ariko se mu gitondo uje ukambwira ati dufite gahunda iyi n'iyi namuburira umwanya ariko namwe ntago ni nkaho mutankeneye Regis we mwitasha ko atameze neza uretse mbanze mubaza akabazo none se Regis twemerewe wenda ko baba batabikubwiye ariko none n'aka kanya n'uburyo uri kunyitwaraho imbere ni ibintu biri kugaragaza ko n'abarumuna bawe ntabwo uri kubaha umwanya donc wabaye intare watangiye kwikikiza amahwa buri kintu cyose ikibazo ufite ni iki kimbwire ngende itare kuba nagikemura ese ni umukobwa wa kwanza ese ufite uhangayikishwe no kuba ugeje kuri no myaka uri mu rugo ukiri kwa papa bite bya nsobanura ikibazo gihari n'iki gisobanura na mushiki wawe byumve okay shora kuba ndi kurengera wenda ndi umubyeyi uexija cyane cyangwa se umeze gute ariko noneho mushiki wawe arahari tusobanura tubwire uti bimeze gutya na gutya twiteguye kukumva rwose Reje tubwire niba ari ibikugoye muri iyi minsi uri gucamo tubimenye kuko aho kugira ngo ujye kubibwira abantu bo hanze wakagombye guhera mu muryango wawe twebwe turagufite nk'umuryango ariko utanye kutwereka yuko nyine turi aho ngaho nk'abantu bari aho gutyo gusa tu ikibazo cyari ni ikihe Regis sorry sorry mwambazaga iki ngo Reje wambaye ukikakunsibya koko kubizi okay reka musubiriremo ndi kukubaza ngo ikibazo ufite ni ikihe kiri gutuma witwara gutyo reba nk'aka kanya ndi kukubwira deja esprit yawe yarangije kugera ahandi hantu biti ikibazo kibazo gihari ahubwo wenda like nuko mbagiye we sinzi wenda niba ari inshuti zawe nyine mama udakeneye ko mbana nazo venge
imyaka mfite inyemerera kuba najya gushakisha nkamuvinga n'abandi bajama banjye so yera ntabwo nzaguma hano ngo buri kintu cyose ngiye nyitamikwe nawe sibyo so that's why ngiye rero mba nagiye guhura n'abajama banjye tukareba wagwana tukareba iki n'ibiki ntabwo wabimenyerega wowe no ndabyemera okay ushobora kuba ufite urungano rwawe mwa muri kugendana n'ibyo byose ngewe narakubwiye ngo perereza umenye ahantu kampani runaka ahantu hanaha hashobora kuba bakeneye abakozi ngewe ubimparire waracecetse sibyo nta muntu wigira kuri isi ya Nyagasani nanjye ibyo nagezeho byose hari abamfasha akaboko kandi no kuri muto ndabashimira wowe kuki wakumva ko umubyeyi watagufata akaboko akubwira ati tugenda aho hantu bashaka umukozi tugende tunareba nara kuko ushobora kwibwira ko ari ahantu hazima ariko ngiye nkaza akubwira karakazi nta kintu gashobora kukugezaho uracecetse tu ndi kubitekerezaho nzagusiga igisubizo nzakubwira nzaba nkubwira Munsi byagenze neza. Munsi twabonye abakiriya byataye. Munsi byagenze neza. Aho tubora ariko man tuziye ngo natwe twambaremo. Wa mugani. Kandi izira boro zazo kuvuga ngo nkwandike. Bigabanye man. Rega nkwereke. Wa mugani bizajya binorohereza no kuhagarara ntabwo kamaze n'ikintu utakambayeho man kugira ngo umuntu anabibone n'iki. Ariko reka nkwereke. Nta kuntu twatekereza aya ma social activities ku buryo mu buryo bwo kwagura business yacu nyine urumva kujya tukerekana nyine ibikorwa dukora bya imyenda ducuruza n'iki kugira ngo tubone n'abakiriya banaturutse ahandi rega kugira ngo ka business gacu ariko katera imbere cyane ariko nanone ko bitegereje man umuntu uzanga gomangira cyangwa arebe boro abari bisaza uzanarebe nka 80% abantu baza kugura hano uzikari babajyama tuba twarahuye nyine nko ku muhanda ukamurabura ukamubwira ati nkura gutya ugasanga nibo bapurinza araza akavuga ati se babajyama buri ibintu bambwiye nibyo reka ndebe byari byo yagwa mu mana agasanga ibintu bimeze neza uzi nk'ubu dutekereje akaboro ko gukubita iyi ntoza nyine umuntu akajya afata wenda nk'izo video tukabishyira nko kuri Instagram cyangwa TikTok ukabrandinga shop bya danje kandi ewana dufite twambika abantu bose mukogomana ari isanga umunyarwanda bose ubundi hano n'ingeri zose ingeri zose ahubwo reka nkwereke dukeneye ako gatekerezo ko tuba twashinga ga social media nyine nka Instagram page yacu yo gucisha ibikorwa byacu kugira ngo abantu banabimenye cyane reka so abantu babakerarugendo birirwa baza hano avuye harahirya yarabonye utuntu twacu akaza kanahagera abana dusiga amafaranga menshi ubwo twahita amani pass shop ariko yawe ari fresh man tutekereza akazina reka tuze gushaka akazina turebe twaza kuyita PA pass amani shop shwari misi mishwa misi chia twaburanye neza kabisa araci Joan nyine tugwire wari ugiye mu biki akazi rero muri misi akazi ni daje akazi weekend akenshi niho nkunda kuboneka kwa gatandatu ku cyumweru ariko ubundi mu misi isanzwe bamugiye mu bindi ariko wumve ikiremwa muntu ukuntu gitangaje iyo umuntu ari umushomeri aratanya ngo ubushomeri ngibiki nibyo wamara kubona akazi wenga akazi kakabaye kenshi kuko bizagenda bite sasa umuntu n'ubuzima ni intambara nyine zitarangira umuntu ni mugari cyane mugari birenze no kuba mugari ahubwo ni ikibazo kabisa ariko uko biri kose twavunika tubagira gute akazi niko kambere akazi niko kambere kugira ngo twicara aha nuko dukora tugomba kubyitaho rero ubundi umuswahili aravuga ngo kazi ni umusingi wa maisha iyo udafite akazi hari ibintu byinshi cyane wihima kubera ko nta bushobozi ufite ariko ufite akazi kaguhemba bya bintu ugenda ubigura gahoro gahoro ukiyubaka ubuzima bukakomeza ukazagera igihe cyo gupfa nyine tukagushyinga hari n'ukuntu bajya bavuga ngo akazi kagora isaba abantu bakakageraho bakagakerensa jewe rero niyo mpamvu mu rugo mumeze y'akazi mu rugo tumeze neza umuryango tumeze neza turakomeye reka rero mubwire muraba jewe rwose ndahurebye ndashima Imana nabyo ibibazo byanjye byarashize nagira agakero urabizi ariko ubu meze neza wowe se bimeze gute iwawe neza nuko twicaranye hano
Ako ngiye navuga ko ibyanjye ntabwo biri kugenda neza pe. Mfite abana beza baragaragara neza baratambuka bati abana bo kwa Murangwa ni beza n'ibiki byose. Ariko nibyo bavuga ngo uruciye inyuma ntamenye ikiruri imbere. Okay. Ikigaragara cyo kigaragarira buri wese. Urakujije ufite inkumi ufite abasore. Heka ko nta muntu waza kugutera iwawe uko yishakiye. Iki kintu rwose kontera byo n'ubujura nawe baza yiteguye. Ahubwo ikibazo mfite umwana witwa Regis. Ababeshyarana pe. Umva nkubwire rero Mura. Abana bageze muri kira kigiro. Bangana kuriye nyine bari muri riage. Ni kuriya bitwara. Ni kuvuga bira nta kibazo rwose ni ibintu bisanzwe ku mwana uri muri kira kigero. None se ko icyo kigero kigezemo ugeze witwara kuri wowe ko kigezemo ugeze witwara kuri icyo nakubwira nuko abana bakunda kwitwara kuri kenshi bakunda kuvamo n'abagabo akenshi buriya umwana ufite bira bitekerezo nka kuriya hari ukuntu apanga gahunda ziwe ukazashiduka ari we ubaye umugabo ubana wibwiraga yuko wari nawe mubi ufite ibibazo singaho ni nibereye se ibyo ntongere no kubimbwira kuko nta kuntu byumvikana ukuntu umwana yahinduye ibyicaro cye kikaba kiri mu kabari gusa. Ahubwo reka nkubwire rero nta kuntu twamagara Regis tukajya kuri somo uyu munsi. Bitekerezeho umuntu uko yakoze kuko Imana yashimye imirimo y'amaboko yanyu. Urumva kamwe murabure tuzakira ntitube nk'abandi bavuga ngo Nyagasani niwe mungeri wacu ariko turakennye twe twakize uyu munsi. Byakunze oya byakunze umuntu yanafunga murabure kamurabure n'ubundi niza uyu munsi kabisa. Regis uri kubyumva ndi guseka nk'amafaranga waza yishirande ahubwo landlord waramupeshi cyangwa tumugupeserisi ibyo kizamuka mu mujimani. Umva gwino mu mujimani dore n'ubundi hari ukuntu byaciyemo neza tumeze neza noneho turebe ukuntu twamwana kamwe dore ni yari Regis naso nagira bakumva gumatike baya kantu kamatike ntugashyiremo aho kukibagiwe ntago nakugurira mu kirewe n'amatike. Wewe ihute man turi handi ku kazi. Ubuse twabayemo abagabo kubera ko twigeze dushwana n'ababyeyi n'ibiki byose. Hari ubwo umubyeyi wawe wigeze kuyanangiza ngo ujye utakara. Ntavuyemo umugabo se wowe ntiwavuyemo umugabo kuki mushaka kunshuka? Ntaga kugushuka. Impamvu atari kugushuka. Ntabwo banga umwana ntaga azavamo umugabo. Ko wowe nkawe signification y'umugabo n'iki? Nkawe nkubwije ukuri. Nuko ikintu ufite uburenganzira bwo kumenya. Ni igihe cyatambutse. Nicyo uyu munsi. Ariko ntabwo wajajinga umuntu ngo future azabimbwa azaba no. Ariko nawe ntabwo atira conclusion ngo uvuge ngo umuntu azaba umugabo. Fact zerekana ko azaba umugabo nizihe. Ariko fact zerekana ko azaba imbwa zirahari. Oya Mura uriya mwana ari mu kigero cyiza. Sibyo? Ni umusore yarangije kwiga. Sibyo? Ndabyemera. Ni ukuvuga rero ubu abakireba hari ibintu agomba kwigira hariya. Buriya urumva ubuzima bwo kwishuri n'ubuzima bwo mu rugo ari kuriya harwe yari yabona akazi none suragira ngo bigende bite ari buri kuganira na bagenzi bose kubura akazi egare kujya mu kabari. No ariko ntabwo ari ibintu bikomeye. Okay saka tubyihore mbwira ngo kazi kanyu bite ngo muri rukana buri munsi mwe uravuze ubuhuha muri make. Azi ko ibyere ko mutayiso nasomye kwibyere kwe reka nkubwire rero ko iyo ngingo rugezeho hano dufite manager batuzaniye my friend urakora akantu gato cyane agahita kuyibaruye gusezerera kaba koroshye kaba gakomeye umva nkubwize ukuri baratashya abantu n'ubuhugo n'ibyo ugezweho ndakeka kari ugiye gukurikira ubu uhora ufunze ibikapu rwose. None se mbwira barabyuka mu gitondo bakirukana umuntu nta kintu bagendeyeho batarebye nibiri mu masezerano y'akazi. Kontra ivuga iki? Sazi wallah. Shaka kunyica wallahi. None se
kuwa gatandatu byaza man munkoreye umuti bro numva ndi kwibaza uburyo ngiye kwirirwa mu rugo byancanze ariko bro nanone anumva atari fresh man umusore nyine well no offense siyo umuntu nakanavuga ngo wenda numve nawe ariko ari bishoboka kwa umusore ntabwo yakabaye nyine akwama mu rugo gutyo ngo yirirwe mu uranagenda man ntabwo umenya uko iyo connection hari amaniga mani babataka hano basurviving kandi babayeho neza usanga nyine nta myenda nta cyangwa agira ariko yatakiye umuntu ateye imbere nyine kuguma mu rugo no gushoboka ariko bavuga nibyo pasta avuze nibyo kuguma mu rugo buri umuntu w'umugabo ntabwo bisa neza ntabwo binagara buriya hari icyo banakigezaho rimwe nyine uretse n'abahungu gusa n'umukobwa wiriwe nta n'umukobwa wakiriwe mu rugo agana nubwo nta gusa umukobwa wiriwe mu rugo yamenya aho byabereye abagomba gusohoka nawe akajya hanze akareba uko bimeze oya nibyo kabisa nta muntu n'umwe ugomba kwirirwa mu rugo manje tuba tugomba gucanganyamo tukanareba na wagwanye neza walayi ariko bikaza kaba gakeneye man kaba gakeneye ahubwo abangaba birirwa mu rugo usanga baniyoboza ibyana byana baba bafite umwanya wo kubitereta reka buriya se ni abakobwa ba Kigali ko nabonye babaye busy haraye busy amakuru ufite bivuze ushingiye ku giti ko abana ba Kigali babaye busy njye mfite bashiki bagirirwa mu rugo ntibajya batirimuka wagira ngo bafite akabazo mentali ikintu nabonye se man ubwo ko buriya bajya tunatinda nyine kumenya wagwana ariko buriya man ababibu anytime urumva nk'uyu munsi hari umubyeyi uri kwa muganga urimo kubyara umwana w'umukobwa hari akarimo gusoza sinya 6 hari agatangiye urumva ababibu every time abaye ubwo ngiye ikintu mba numva kirenze nyine twakabaye twitaho nuko bitunanira byatanje man urumva abakobwa bakunda ibiceri urumva ikintu cya mbere rero twakabaye twibandaho byatari noneho kurusha ibindi ni uguhiga ibiceri ukavuga ko survivinze umeze neza erega nitwe mani imbaraga z'urugo kwa umuntu abikeneye mani ariko nagwa ntunga akaboko umuntu yakabaye byari ngombwa wenda muri gego niho ugaragara nkaho ariko wavuze ko nyiri urugo yapfuye ntabwo ari umwishe umuntu aba akwiriye gutereta afite gahunda uri tayari kuvuga ngo ugiye gushyira umwana ni mu rukiko mujye mufunguka mu mutwe uri kubyumva ariko ahantu udashaka uri nyakabyizi ntabwo ni nyakabyizi ufite kontra none nimba kontra ihari igomba kubahirizwa aranyirukanye arakina amategeko asaba harakina amategeko ategeka turikumvikana mwego muzakomeza gutyo ngo umukoresha agomba gutsikamira kubera iki ariko habaho kwihangana ibya kontra rimwe na rimwe kabisimbuka kavuze kanihangane nere kujyana umukoresha wanjye mu rukiko ahubwo nihangane wenda nabona n'ahandi ni ukuvuga buriya nanone ntiwashyikira n'undi hari agakotsi kavuga ngo if you put more efforts chasing butterfly, the butterfly will go far away. But if you spend your time making a beautiful garden, the butterfly will come without any cost. Zoga nakagabo bro vuze icyongereza kansubiramo ku kantu gato wumve fresh ndakubwiye wowe wakumvishe nimba nasinze wenda if wakibuka reka ngasubiremo aravuze ngo Regis aravuze ngo ubwo butinde ntabwo aba if you chase a butterfly will go away. But if you spend your time making a beautiful garden, the butterfly will come. Nasoma. Bakongere magi. Bakongere kabisa koko this is lit. Ariko icyongereza cy'icupa ni insazi. Wari ubikoze. Ariko akantu buzamo ni gatoya. Ndakubwiye ngo if you spend your time chasing butterfly, the butterfly will go far away. But if you spend your time making a beautiful garden,
hapa biranumvikana ubwo muri make shyiramo abakobwa biruka inyuma baragucika korera ibiceri akono ushaka ibicupa bari ase kucyugira ubwenge umwe usomye ku icupa gusa ayo wize ntago arayo gusa akantu k'icupa gatuma umuntu agira ubwenge na Regis agize ubwenge ushatse kuvuga ko ntabwo agira sari sibyo navuze mbabwira Regis ari kumwe n'abantu bajya ngo ni equipe ya Inuza y'Amavubi baje hano mu kabari uramubonye senye kuri toilette se mutubona hariya mu Inuza hano bicaye erega murangwa mva nkwereke umva mubwire neza ubyumve uyu mwana akigeragezemo ntabwo afunze ubundi se buriya wowe urisuzuma ukareba ko nta kibazo nta ruhande rwawe rumubangamiye cyangwa se ukaba waramutereranye ukaba utamugenzura ngo urebe ku kibazo cyaba ari wa ikindi kandi muri iyi karitsiye dutuyemo twese abantu bagufataho nk'ikintu cy'icyitegererezo uri umuntu w'umugabo pe niyo mpamvu ubona ko twicaranye aha ngaha dusangira akantu kandi urabona ko ntawe unywa byeri ariko umwana wawe uramuziza yuko ntawe unywa byeri basi nimumbwire umwanzuro nk'abantu b'inshuti zanjye nimumbwire muti ntabwo kunywa byeri bishobora kuvuga ko kuzabimbwa vrema